twakoze twagashoje. Buriya ikintu kigezweho ni ukwicara no boss yatubwiye tugomba kumutegerereza. Gusa se ari mu nzu? Ibyo ngibyo simbizi, tugomba kwicara hano paka aje, natanaza turagiye tujye kumurebayo. Ndabona boss aje. Araje se? Boss, yego boss. Amakuru? Amakuru ni meza, twari tugutegereje nyine, natubwiye ngo tugutegerereze aha ngaha. Akazi mwarakarangije neza? Twarakarangije neza rwose, nta kibazo. Nanjye rero ndihuta cyane, nta mpamvu yo gutinda. Kanza baha amafaranga yanyu mwakoreye, ubwo ngubwo tuzasubira. Akazi turagakora neza cyane. Mugakora neza, nta n'abandi nzajya mpa akazi, ni mwebwe gusa. Twebwe imbaraga turazifite, umugore wanjye azi gukora, asoza ariko ananirwa, ariko dusoza. Aha narabibonye, kuraje ahubwo. Sawa, tuzasubira. Sawa, nawe umunsi mwiza rwose. Ariko ubwo urimo urajya hehe? Rero mugore, reka nkubwire, urabona boss twari dutegereje aduhaye amafaranga. Ikintu tugiye gukora ni kimwe, ano mafaranga urabizi tumaze iminsi turya nabi cyane. Ugomba kugenda ugahaha, urumva, ugateka neza nyine na ka kaboga kakazamo, kakaboneka, urumva. None rero ya nombe nyabitse. Ugiye kuyazana tukajya kuyahahisha se? Hino urajya guhaha ese? Amafaranga yose ndayabika, ahubwo akira hano amafaranga ugenda uhahe nyine, nagasatsi umubwire akongeraho udufaranga. Ese ayo nyine mafaranga umpaye muhahe. urabona arahaha ibyo ushaka? Nyine ugenda nagasatsi nyine ubwakongerera uhahe, genda agiye nyine, ngiye kurakora abona n'akandi kazi. Yafata nawe ugenda ubigure maze ubizane ubiteke. Yewe njye ntabwo nzi ahantu abahahira, njye nzi ahantu akabari kaba gusa. Uhabaririze. Ahantu Ese ayo akabari mafaranga kaba urabona yahaha ibyo urayazi? ushaka? Kanze nyijyane. Yafata ujye kubizana ubizane ubiteke. Noneho nayo kanyashyire umufuka, ubwo ngubwo icyo mpfa nuko ndaza ngasanga watetse nkarya na ka kaboga kakazaho. Ajyana ujye kuyanywera, n'ubundi naramenyeye. Bimeze bite? Sawa. Wowe wagiye gukora se baguhera? Ese njyewe nigeze njya gukora kuri niriwe mu rugo? Ese siko ko tuvuye gukora bakaba bamuha amafaranga, akaba yanze kumuha amafaranga yo guhaha, ariwe guhaha? Njyewe man, ese ni njyewe ugiye kujya mpahira urugo rwacu kandi? Abizi se? Ese nta mafaranga yaguhaye? Ahaye ibiceri turuwasa byonyine. Nubwo niyo uri ugiye guhahisha akaba ariyo turi. Ntayamushubije, turuwasa se wayagura mbere? Ese ubwo niyo wayamushubije nyine, ubwo nyine se turabura? We Nyine yarambwiye. njyewe reka njye kwirebera ku muhanda nyine, ndebe ko naza kumukuraho n'ijana ryo kwirinda none. Genda nawe ntaho utaniye na so. Ese nimuze twiyubake. Nuko mwana wanjye, jya wicara unyumvisha umuziki. Twiyubake. Amashuri nakurihiye ntabwo yazapfa. Twirinde ingeso mbi n'ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi byose byatubuza amahirwe. Uriwe sha, komera komera. Bite byawe ra? Umeze neza? Ko ndi kumva umuziki hano se umeze nabi cyane? Salamu. Salamu. Ibintu bimeze fresh. Ebana, ndi kumva ibintu byaryoshye. Shyika ku gatebe ahubwo, umwana wanjye ari kunyumvisha Ahubwo wa mugani reka injyana z'abubu ngubu. Reka Muzehe yaba nanakurugutura yatsuye. amatwi numve. Muzehe yaba yatsuye mwana, ewana ndi kubereza ku kintu cyitwa Nanjye umuziki. mba niyinyuriye hano nyine nk'iyi. None se ngo bimeze bite mwana? Urebeye inyuma nyine ndaho nta bindi, nuko mba nciye hano nigendanira urujerekani nyine. Wari ugiye kuvoma se? Eh. Yabaye gatatu. Ahubwo mwana, mushyiremo twumve, mujye mwampa umuziki neza. Ajya si wambwiye ngo ujye ukubita ingoma mu rusengero aha ni musengero? Mba nanagendanye n'intuzi ikamfasha. Yabaye gatatu, uyu mutipe yari yabyiteguye. Cyangwa uyu mutipe rwose. Wagira ngo mba nzi neza. Mbo ubu rero hano mfite akaririmbo keza. Kabisa. Kamwe nakubwiraga cyagihe. Aka karirimbo ni keza cyane, ukumva mva ukuntu kaberanye n'abantu b'iki gihe nyine, nk'abantu b'abajene. Ahubwo uri kuntinza, ashyiramo mbere. Ewana kabisa. Rubyiruko mwese nimuze twiyubake, twubake igihugu, twiyubake, twubake igihugu. Twirinde twese ibiyobyabwenge n'ibindi byose byatubuza amahirwe, n'ibindi byose. Nyine ni umuntu Uburyohe ko ahubwo cyane, ahubwo se njyewe mfite n'ikibazo. Iki n'iki gihungu njya numva ngo nimba ngo yitwa Nyampinga ntabwo nk'uyu muhungu wawe, ujya ni muhungu wawe cyangwa umuhungu wawe? Umuhungu wanjye wabonaga atari yantumenganye umwishe umuziki. Turanaziranye uyu nguyu, ariko rero nta kintu ufite aha, nta kintu ufite wawe Nyampinga. Rero nsigaye narumvishe baranamwise ngo ni Mpinga nzima da. Mpinga nzima si y'umukobwa. Mpinga nzima. Mpinga te. Nibyo si byose sibyo. Ku mana yanjye mboga. Ase umuntu ngo ni imbogara. Umuntu witwa mboga aba ari wa muntu urya imboga ku buryo agira n'ibitekerezo Rwanda bizima Cyangwa imboga z'abakobwa. Ahubwo nari ndi kubaza papa wawe, sibyo? Uyu musaza mbona mwicaranye aha, ubundi uyu afite umugore cyangwa nta mugore afite? Mbabwira. None se wowe icyo ngicyo umbajije ni umugore we yari yamunyereka? Basi se hari n'umuntu waba waranamubeshyeye ku ruhande ngo yanateye inda, basi mbimenye. Reka sindamenya. None se iki kintu cyoroye gute? Mbese urumva aho watekereje ibintu bikugirira akamaro kandi ngo ni imboga. Ubundi kera najyaga numvaga abantu barya imboga bagira ibintu by'ibitekerezo bizima. Kandi no mu ijuru kubera ko njye nize ibijyanye n'ubuzima, abantu babitwa ba mboga abari ba bantu barya imboga bakagira ibitekerezo byagutse, aho kugira abantu inama ngo bitwarike nyine urugero ruhari. Wewe urimo urazana ngo imboga ngo iki ngo kurongora, banza wumve umuhungu wawe ubundi kurongora nta kintu ufite aha ngaha rwose. Ucereke mbabwire mwabana mwe. Ndanagiye. Nta muntu ukirehereza undi. Ariko u Rwanda rufite ubwigenge, ufite uburenganzira bwo kujya kwirambagiriza, nawe afite uburenganzira. Ubu se mwe yazakuzanira umukazana? Azamuzananye none se ubundi se araremba mu nzara. Abakobwa bose umaje guhura nabo ni benshi cyane ndabizi. Urabizi ko mbaserera. Uwo wari wagize iwanyu ni uwe basi. None se wabonye ari umushinga? Iminsi yose tumaranye. Ntukaze kunyohereza abana, mureke umwana wanjye. Iminsi yose tumaranye. Nta na rimwe ndakumva. Ntabwo dushaka kumukurikirana mu bagore. Umva nyumva neza. Ntabwo dushaka kumukurikirana mu bagore, turashaka kumukurikirana ku muziki. Ndumva Nyampinga rero. We na papa wawe mwese muri bamwe, urumva wanasanga nawe yarazanye umugore akuze afite imyaka 50, ntiwamenye dore n'imvi zawe. Ni umwana waje kudusuzugura. Tongera ntabwo ibyo nabikingira. Ubundi reka mubwize ukuri. Nitaganira n'abantu ubwo ugendanye icyo kivido, ushobora gusanga n'abantu bakanyuzura. Niba ugiye kuvoma wewe ujye ugenda uvome, ugenda ninywera mu nzira, cyangwa niba abakobwa bakigenda mu bakobwa. Icyakora reka nkugire inama nzima ubyumve neza. N'ikindi gihe wirinda abakobwa, kuko hari uwo uzafata gake, hari uwo uzafata gake bakagufata muri gereza. Abakobwa ni inyama yawe. Hari icyo bita gehinomu. Noneho ndabemera, iriya gehinomu ugiye kuzayijyamo kubera kwiruka inyuma y'ibibuno by'abakobwa wowe. Ahubwo wowe basigare bakorora gutyo ntacyo uzamara. Nushaka kujya mu bakobwa niyo nama mugira. Dore nta kaguru gisigaranye kubera kwirwahagayikiye abakobwa. Wowe na so muri bamwe. Shanga genda rwose. Genda tukwirukanya nga ntuzanagaruke. Uriya musore koko ababyeyi babo bamuhaye ubuhe? Nyine se sibyo umubwira mwana wanjye by'abasore b'iki gihe, usanga nta kandi kazi. Uramubwira kujya kureba aho yakora imirimo ngo yiteze imbere, ateze n'igihugu imbere, ahubwo ari kwirukanka ngo yewe bijya binshanga. Buriya ntureba iriya mitungo yanjye yose mfite, bwa butunzi bwanjye bwose buri ujya ubona byaturutse mu kuba nicara hamwe nkatekereza, noneho nkagira intumbero yo kuba nagira icyo ngeraho, nkavuga ni mbo rero ubwo bimeze bitya reka ntegure uko hasigaye, noneho nanjye nzagire future nziza. Ibyo turanabigushimira. Mbese ubona biriya byose narabikuye ni ugutekereza neza. Ejo mu gitondo natwe tuguha umurage mwiza nk'ababyeyi, tukubwira yuko komereza aho, nugira urukundo uzakunda umwari w'u Rwanda, nawe uri umunyarwanda. Ushake tugushyinge tuzagukwera, ndetse nkwemereye n'inka shaka. Nkwemereye n'inka muhungu wanjye. Nuko ruko ndayishimye. Nanjye noneho umukobwa nzamukuzanira, nzamuzana mubereke, noneho mbereke ndamufite mwiza witonde. Nuko uzi ko umukobwa mfite ubu ni igihe umukobwa mfite ninjye muntu wa mbere ufite umukobwa mwiza muri iyi si y'Imana, nakuzamubona. Yakora Mathias meze ute? Komera cyane Bakame. Urahora shimwe. Ndaho rwose. Amakuru y'iminsi shari meza cyane rwose. Epfo yo muraturusha iki? Shati nta ni ibisanzwe nyine. Ni ibisanzwe. Ni byiza. Umva akantu nyine. Shaka ko mboga Ngo mboga z'abakobwa. Tumubwira twaramubwiye ngo areke kujya mu bakobwa none turabona bikomeje. Urabona ari nk'uye mwanzuro twamufatira. Njye mboga naramuhamagaye mugira inama yarabyanze yanze kubivamo. Yanze kubyumva. Sinzi niba twamubona. Meze bite basore? Meze bite mboga? Komera z'abakobwa. Mboga meze ute? Komera mwana. Urakomeye se? Ndakomeye cyane ariko ndakubona nabona rwose naguherukaga kera. Njye mba ndi gutembera hano n'ubundi nshakisha umukobwa uri kwigendera. Ariko mboga nawe rwose ugira uzi impamvu se? Nk'uyu mwana yuko mbonye ari mucyo hano meze bite? Uyu ni umutipe w'inshuti yanjye mwana. None ni inshuti yawe? Umva nyine ahubwo akantu. Ntambutse numva ngo mboga hano kuba uyu yazindutse amamagara ngo nze pe, sibyo? Ngo nzambwira ariko mbona nimero ni nshyashya. Numvishe avuze Mathias ndavuga ati wori ni nigerega ndanakwemera. Urabizi ko nanjye nkwemera ariko umva akantu nyine twaguhamagariye. Dushaka ko ibintu byo kujya mu nkumu bigabanya ukabireka. Kujya mu nkumi ukabireka. Oya, ubwo mwebwe oya, uko mwebwe mwibagiwe. Oya ntabwo twibagiwe kuko tumaje kumenya ko wirirwa utesha abana b'abandi umutwe nta n'icyerekezo kizima bafite. Oya, umva nkubwire rero. Umva mbabwize ukuri. Nk'uyu nguyu ni umusore nawe uri umusore. Sibyo? Nkawe nta n'umwana ufite hariya ku muhanda wanatendeka umuntu avuge ngo nawe wibitseho icyuci. Oya, suko abana barahari nibyo ndabyumva. Ariko byibuze niyo wakunda umwana umwe ntabwo wakirwa uri uzenguruka ku musozi wose. Nyine reka ngurugero ahubwo sibyo muranambabaje cyane. Nkawe uzutereta Oya reka gutereta gutereta ahubwo watereta uko ngubuze twebwe ntabwo dutereta. Ntabwo nge nzaguma mu bakobwa. Niba ariyo nama mugira inama sibyo wenda nge wambara ukabivamo niba utabivuyemo reka nkugire inama. Ujye wambara isegisi wenda nta kibazo uzagira. Umva mbanze mbabwire mwana. Umva oya ndabona ushaka Umva Matiya, uyu mugenzi wawe nimushaka mwongere mwungurane ubundi bwenge buke uze ugenda ugira duke kuko twufite ndi kubona ntacyo twakumarira. Oya reka nkubwire. Ujye mu bakobwa we nta kibazo mwana bagukunda. Wowe uratunaniye. Niba ariyo nama mumbwira. Oya mundeke ngende mundeke ngende. Ni nka kihe? Oya ariko ntukagenda. Mwebwe. Eba nuriya mutipe arananiye rwose. Reka ndamubwiye arananiye mbonye atabyumva ubu sinzi icyo tuzakora. Nari mbonye umukurikirana nari nzi ko hari ikigiye. Komera cyane. Komera. Amakuru yawe ni meza. Tanda murimo mwivugisha ukuntu twari turi kuganira turi kugira muhungu wacu watunaniye wo bita mboga yaratunaniye rwose. Yaratunaniye cyane. Mboga wuhe? Baba we nta gahungu ujya wumva mu mboga. Mboga nda muri karitsiye harya iwacu. Uwo nguwo. Nose mboga yagize ate? Oya tubona ajya mu bakobwa cyane kandi uriya muco si mwiza. Mu bakobwa? Mu bakobwa kabisa. Mboga wundi usetsa? Neza. Agahungu keza njya mbona. Baba barimo gutaka ni umwana mwiza. Uriya yamaze abakobwa ba karitsiye. Yabananiye gute? Uriya mutipe tumugira inama ntiyumve. Iyihe nama? Tumugira inama tukamuza kujya mu bana b'abakobwa arangiza none se yifate yibumbabumbe abumuhungu wenyine aganire namwe mwenyine. Uriya reka mbabwire icyiza mujye mureka abantu b'abagabo mureka amagambo murifata ku wundi mwana w'umuhungu mukamuvuga umunwa wabanye muremure. Have nawe ejo atazagukorera ibitangaza. Nawe uzamwibonera. Erega ni umusore agomba gutereta kandi arakuze. Nose twebwe ntabwo dutereta ariko ugatereta muri sirasi. Muri sanzeze gute? Oya iyo uri mwiza ugomba kwigaragaza ukishima. Nawe ararenza. Ngaho genda nawe abantu b'abagabo. Mbese reka nanjye nkureka nigende. Reka mani reka narebe tuzongera tubona. Si wa mwana wo kwanda yambaje rasira tifara kamwegere ndebe. Iriwe rati mu agahinda kakwishumiza byihorera. Wabaye igize. Se muzehe nkubaze. Wowe ukundana n'umugore wawe mukiri batoya mwigeze mushwana? Oya ni impamo y'Imana, reka rekana n'ubu dore tubaye ubukombe pe. None se umenye ko sheri wawe aguca inyuma wakora iki? Umenye hari ubwo wakihangana mukabiganiraho ukamuyobora inzira nziza, hari n'igihe baba bamubeshyera. None se waba ufite ibihe bimenyetso? None se ubwo nicyo kikubabaje ukaba wavuye mu rugo ukaza kwigunga aha ngaha koko? Mfite umuhungu dukundana witwa Mboga. Abantu bose banyuze baba bambwira ngo ubwo uraho ufite sheri kandi yirirwa mu bandi bakobwa. Ubwo urumva icyo atari ikibazo? Umva rero nkubwire mwana wanjye, umva nkubwire nabanye na so na sogokuru wawe, ibintu by'urubyiruko rubi ruri hanze nibyo kwigwaho. Uwo Mboga uvuga numva abantu benshi bavuga ko afite inshuti nyinshi z'abakobwa, si wowe uzaba ubaye uwa mbere yanze. Ahubwo nakugira inama mwana wanjye, genda ujye mu rugo ufate ibyo kurya urye utuze, unamwihorere rwose, unamwibagirwe. Kuko umuntu muri iki gihe udashaka kujya ku murongo aba afite uwe murongo wundi yaciye cyangwa iye nzira ashaka kunyura. Mboga uwo nguwo mwihorere, ngenda kugira inama kuko ruguru iriya mbona abakobwa bose baba bamuta, use muzamugabana ko ari umuhungu umwe? Uracyari muto, ufite umwanya mwiza wo kwiyitaho, uracyari umukobwa mwiza n'abandi bazakurambagiza. Ibagirwa Mboga rwose, ndetse n'abandi bana bameze nkawe ubona ari inshuti za Mboga, ujye ubegera ubabwire ngo nibasigeho bibagirwe Mboga, bazakundwe n'abandi bazabagirira akamaro. Urakoze. Nyine navuga ngo ukwiye guhaguruka ukajya mu rugo rwose, n'undi muntu wagusanga aha ngaha yakibaza icyo uziko nari ngize ngo mu rugo bakwirukanye. Nicyo kibazo nari mfite. Ngaho haguruka utahe, haguruka utahe rwose, haguruka utahe, haguruka utahe. Urakoze. Karagahungu buretse. Ngwino ngutume. Kutabanguka se ihute, ngwino ngutume. Ndagira ngo ngutume ugende undebere ya nyana ko ifite ubwatsi, papa wawe ataza agasanga itarishije yadukubita cyangwa akadutonganya nuko atagira amahane, sibyo? Genda uce na hariya ahagana hirya urebe ko hari ubona. Kuva igihe yagendeye ko ntigeze mubona, hari uwo waba wabonye? Ntabwo nigeze mubona. Bagenze bite se uwo? Nze bitera ni karibu neza mwaje. Narindi kubaza umwana ngo ntabwo yigeze akubona. Hariya kwanda yambashe nagiye uremega. Hariya kwanda yambashe nagiye. Mwicare hano ni karibu. Naganiriye dore kaba afite urwagwa rumirika. Tugejeje mu masaha 8. Nameze neza niko ntacyo babaye. Umwana nyine ngo agende yahirire inyana, arambwira ngo ubwatsi irabufite. Ubwo twari turimo twiganirira. Ntangiye muganira burya ibintu byiza no kubana neza n'abantu. Oya nta kibazo kiba kiri. Mbona umwana wacu nta n'ikibazo ateye se. Ikibazo ateye ariko uri kwiga neza sha? Kwiga neza. Bajye banyereka pilote yawe. Umwana ni Mwiriwe. Yego ni karibu. Bravo. Bravo. Nyama y'amazi. Mega jya kunywa amazi. Icara bajye kukuzanira amazi. Genda umurebere amazi, umurebere kuri yandi atetse. Se ariko kunywa se ushaka? Yego. Uyu nguyu se nyamukuru wanjye. Urabizi? Sinamuha amazi yanjye navuye kwivomera. Urabizi? Kwivomera yanjye. Mukuru wawe tuziranye he? Weho. Weho ubundi nkuzi he? Ngo unzi he? Ubu umva weho ni nawe wamusenya ubwo sijya kwihana. Naramusenyeye se mukuru wawe ninde? Sha muzikare kamanse mubwire rero. Niwe usenyeye Karigote? Cyane. Haguruka, mbwira mu rugo. Oya, haguruka, oya, haguruka, mbwira mu rugo. Have nimusubye mu ntabwo ari uko bahana abana. Megan, icara hasi. Yewe mukobwa, nawe icara mbasubiriremo mbabazi. Niko ntabwo ari uko bahana abana. We wamubonye? Naramubonye. Wambonye? Nibyo. Nyine wambonye he? Twahuriye he? Umva, nimusigeho. Urambeshye. Reka nkubwire, bishobora kuba ari byo. Ari kumwicira ijisho ngo ntabitubwire. Bishobora kuba ari byo. Reka mubaze mukecuru, uyu mwana wawe ko nje ndi gusaba amazi k'aha hantu ari ubwa mbere mpageze, twahuriye he? Ubwo yarakubonye. Umwana wanjye ntabyo benshi yarakubonye. Reka nkubwire mukecuru, nibwo yambonye wenda n'uwo mugabo wa Charlotte. Umva neza. Niba uwo muco uwufite koko, ukaba uzi ko wageze ku mwana wanjye, ntabwo nzajya nshyingira ngo nawe ujya gushyingura. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Megan, urabihamya ko wamubonye neza? Naramubonye, nibyo. Nibyo rwose, byamushyiraho n'agati, nibyo. Haguruka muherekeze. Mukecuru, reka ngende ariko uyu mwana. Umwana arabizi. Iyo ubitubwira. Nta n'amazi yanjye nari kumuha. Ariko rero ntabwo mwari kumubwira n'abaje hano. Gusa nawe warahemutse, warabitubwiye. Yari azi se ko azaza? Nari mbizi. Ntabwo yari azi ko azaza aha. Nkajya kunywa amazi nigire muri dushe. Ndenuka. Ibindi ubwo ni mu wundi mwanya. Sawa nta kibazo. Reka nyagusukire nyashyire muri. Buhoro si ubwo nkawe urumva ari ubuhoro koko ko ba mama baducitse bagiye. Reka ababyeyi b'iki gihe Mana yo mu ijuru, izo ngo nazumvishe ariko nanga kubihagarara, nanga kugira komanteri ngira ngo nizamure. Muri ababyeyi b'iki gihe wowe ukabyara wagira ngo babyara batabashaka kugira babajugunye mu bihuru bakabata mu nzu. Ariko Mana, ababyeyi b'iki gihe nabo gusenga nta kundi. Afise iyo banadusiga mu nzu k'amazu yose gakuba yari yarayariye ngo ajya hanze ngo i Buraya. Noneho nta nubwo mufite ahantu mutaha. Dore n'iyi nzu tubamo ni umugiraneza wayiduhaye. Imana ishimwe ubwo yabahaye aho kuba ni ukuri. Kuba uyirimo se utarya byo bikumariye iki? Ko tutarya. Kujya bifite ishingiro, aha abantu baba bahari bazaba barwanaho ibintu byose uko bishoboka byose. Aha simbizi nimba ugira umutima ukunze, sinzi ko n'abandi bawugira wa mubyeyi. Imana ibihari byose nta kidashoboka. Uriya mwana ubu se nanjye iranze. Irakuzi humura, humura kumenya kuranisha. Humura mwana wawe, humura turi kumwe. Icecekere mwana wawe, icecekere humura. None se kariya kana ko ngabona hano katurutse he? Nanjye naje gusura kenshi yasanga ababyeyi be ntabahari ndamuraza. Wakoze mama, ni ukuri wakoze, ni ukuri Imana iguhe umugisha pe. None rero nko rero Dorukasi, ihangane ngiye kubagura agasukari, nawe urebe ukuntu wafasha murumuna wawe mube hafi kugira ngo n'ikindi gihe nawe nagira aho agera azakumva ko akomeye mukuru we mwiza. Singo? Yego. Naba nawe ntabwo waba nk'abandi. Nawe uzafata murumuna wawe neza. Ugura agasukari urebe ukuntu watekera murumuna wawe. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Mwana wa mama. Bayi, nzagaruka njye kubasura n'ikindi gihe kandi nawe muri kumwe uzabagume hafi ubaganirize ubagire inama. Tugenda ntituguherekeje. Sawa bayi, nta kibazo bana banjye. Ese Doroka, ko baduhaye amafaranga tugende duhahe irindazi. Mwana wa mama, amandazi nushaka uyikuremo, dore mama wawe yari yarakumenyereje igikoma n'amandazi na voka. Uyikuremo tuguremo ibirayi. Oya, n'ibirayi ni iby'abakire, ni igitoki. Ubundi nawe ujya ujya guhiga iki ndamudiriganya. Ayi wowe. Mudirigane. Tudirigane se? Dore mudirikane ni za mboga zimwe ziba zisuki umutuku. Za zindi nyine nawe urabyumva zizajya zikudirigana zikujyana kuri wese, nujya kwicara zifata akabuno zigasubizeyo. None ntubyumva? Ikuremo ubutesi dorosera yari yaraguhaye na gakuba. Ahubwo twaguramo irindazi na yabombo papa yajyaga ngura. Amandazi se urabona muzajya muyarya. Bombo ngiyi inshuti yawe nikugira inama. Oya ni ya yindi yo ku gati papa yajyaga ngurira. Ariko abana we se mwana w'ama nkubwire ngo iki? Jya haguruka mwana w'ama, haguruka ahubwo tujye gushaka icyo duhahamo. Nawe haguruka mushuti we, ujye wigisha uyu mwana. Ngwino hano. Nari nkuhamagaye. Umeze ute se? Bwize mwana wanjye, ndagira ngo tuganire. Urabizi ko mama wawe yagiye mu mahanga, kandi ni wowe yasigiye mukuru, ufite barumuna bawe mwasigaranye, ugomba kubafata neza. Uri kumva? Bakogera igihe, bakarira igihe, kandi nubafate neza nawe uzifate neza mwana wanjye, ukirinda ibishuko by'iyi minsi. Hari abantu bifashisha imitungo yabo kugira ngo barye imitima abana b'abakobwa, uzabyirinde kugira ngo mama wawe atazasanga warahindutse, ugasanga arangaye avuga ko ababyeyi b'abagabo tutazi kureba, sibyo? Mama azasange nimeze neza rwose nta kibazo. Urakoze mwana wanjye. Papa, ariko hari ahantu dusenga bambwiye ko bariye mu masengesho. Ngo iki? Amasengesho wariye? Mwana wanjye rero, ibyo bintu ni imyambi shitani ari guturasa, ntukabyumve. Iyo umuntu ari mu murimo w'Imana na shitani aramurwanya, ubwo wasanga ari we wahagurutse akajya mu bantu akavuga ibintu bitabayeho. Ntabwo ibyo bintu byabayeho mwana wanjye. Ariko papa, hari akabazo mfite. Kameze gute se mwana wanjye? Hari umuntu twahuye. Umuntu mwahuye abagira gute? Ya, ntacyo papa. Ari umwanzi. Oya, yasanze njye na mugenzi wanjye turi kuganira nyine ibintu byo korora inkoko. Yumva nyine byadutinze, ahita dutera inkunga nyine yo kuba twajya mu mushinga wo korora inka. Uwo muntu ni bwoko ki? Izo nka kazi bazi? Iya, akazi byo nyine. Ni umugabo cyangwa ni umugore? Umugabo. Elize mwana wanjye, uwo muntu ubwo si ushaka kubamunga imitima kugira ngo abigarurire? Ni ibintu byo kwitondera, kuko nta n'uza kwereka umutima mubi. Uri kumva? Elize mwana wanjye, ukwiye kwitonda kugira ngo tubanze turebe neza uwo muntu ataba umuntu ushaka kubahindura ibyomanzi, bya bindi twahoze tuvuga kare. Uri kumva? Ugomba kuba witonze kugira ngo ibyo bintu tubitware neza. Kuba bahise mwana wanjye. Twaramaze no kugira ikiraro cy'inka. Ikiraro se kiri hehe? Igikari. Ikiraro se kiriya. Kiriya kintu nabonye warundarunze kitajyamo n'inkoko. Siko iriya mbyenga arashaka ikiraro cya kijyambere, numvaga nyine ari kiriya. Mwana wanjye ntabwo ari kuriya bubaka ibiraro, ahubwo ihangane, nitumara kubona uwo muntu ari umuntu mwiza, nzagufasha kubaka ikiraro, sibyo? Nzakubakira ikiraro cyiza, sibyo Belize mwana wanjye? Kumva hari umuntu ukomanze. Ni karibu. Yesu ashimwe cyane, himbaza. Mukomere cyane. Yesu ashimwe. Karibu mwicare. Twari turanye. Mumaze iminsi tutabonana, sinzi ukuntu bimeze mu murimo w'Imana. Umurimo w'Imana bimeze neza, ariko warabuze. Duherukana muri ka kabazo kabaye mu masengesho. Nyine. Nyine akabazo nyine impamvu ntabonetse uri kumva, urabona ko dufite umudugudu tukagira n'ahandi hantu indi midugudu, nyine nagiye kuvuga ubutumwa ahandi, niyo mpamvu ku cyumweru ntabonetse. Rwose ameze neza, no mu kanya twari turi kuvugana ameze neza, ambwira ko umwaka utaha wenda nko mu mpera zawo ashobora kuzaza. Umudusuhurize turamukumbuye. Rwose iminsi yo agiye kwimara, ariko nyine nta kundi. Ariko pasite ufite akabazo. Kameze gute se kandi? Nyine urabona waduhaye akazi uje kuduhemba, tubona ko tutakoze neza, nta byaragaragaraga ko koko tutakoze neza, ariko nyine naragererwa ngo umutima wawe gusaba imbabazi rero ko nterekana ibintu byiza nyine imbere y'abakristo n'abandi bose. Murakoze cyane, murakoze kuba mwaragize umutima wicuza, ni ibintu byiza cyane, kandi nanjye ngomba gutanga imbabazi kuko tubwirizwa gutanga imbabazi. Ubwo watekereje gusaba imbabazi, nanjye ndakubabariye n'ukuri. Rero urakoze kumpa imbabazi, nanjye ndayicaye hano kubera ko nari maze iminsi ntakubona bakundaga, murakoze cyane. Umunsi mwiza. Ndamubwira ko nimunyinze. Iki se kandi? Hari akabazo kabaye cyagiye mu masengesho. Ubwo si kakandi kagendanye no kurya.